Ese wowe bite byawe? Ese wowe bite byawe? Cyangwa wasaze? Cyangwa wasaze? Ntibikira. Ntibikira. Ushaka iki wa mugabo? Ushaka iki wa mugabo? Ese uri mu biki? Ese uri mu biki? Eh? Eh? Ukagira- Kakanyabara. Ariko se iki kigo Hafi icyo ni icyahe? Ushaka iki? Ushaka icyo? Gicucu! Imbesire! Nkaho se n'ikigemu? Nkaho se n'ikigemu? Ikibanzemo se? Ikibanzemo se? Nkarafashe. Nkarafashe. Gicucu. Bamwita Nyamabondo. Gikeri jya byongera. Urahaze. Agafoto ni agasabura. Ni Ariko iyo wenganye. mpamvu noneho yeguka cyagiye wasanze yagutswe imeze gutya. Kasongo yeye mbona wewo mumbali nanga Kasongo mbona wewo songa libala ubu yeye. Ibiciro bindi birazwi, ariko icy'agasuzuguro mfite amatsiko. Abera basuzugura abirabura, of course. Umwirabura nawe yagira akantu atangiye kugusumbya akigira wa mwera. Ubuzima busanzwe nirinda kwibyimbya nk'amandazi yo mu Ruhango, kuko yo baba bashyizemo rovire. Shaura umuntu pe. Wabyumvise? Eh, Sinakora ahandi ahantu abantu batakoze. Nta wundi muntu wari Inguni zose wahageze. nzi uburyo mba nzigenda. Mbega ubushuhe we. Nzikata nzikata. Ewe sha, wumva nkubwire, uri umuntu udasanzwe pe. Ariko kwa kundi ndihuta. Mpereza ayo 500, 1500 mbe ngiye. Ngo ngwiki? Se ko wemeye? Se ko wemeye? Sha, ngo ngwiki nyine 500 se giki? Ahubwo mbereza mba amafaranga gambi. Kandi ugomba kuyama. Ngaguha njyewe? Reka nza nibika injuma ndo wanjika njyewe koko nda muntu ujyaga kanjinga gahera. Mbona unyisize Mbereza insenda, 500,000. kandi waba yarambwiye ngo Ushatse kuvuga ko ntacyo wanyime nanduriyeho, wanyime ndanduriyeho ku busa. Keke Kuko kagati ngo ngenda kwishyura. Amatwi. Uzi ko ndasanga izo ugiraga. Amatwi w'i Kigali namwe mwarazi. Umva rero ngubwire. Abaye benshi rwose. Ajya wambwiye ngo 500 yanjye wambwiye ngo yanjye witwa nde? ngendere. Wambwiye ngo witwa nde? Njye nitwa Rudahusha. Uri Rudahusha koko. Rutikura. Umva rero, no jibu ni muri no jibu Rutikanga. ni muri gatiki ni muri bwoko ki? Mba amafaranga ganje bitinze niba utagambaye turime nangura ahangaha turime nangura. Ntabwo umva nkubwire. He? Niba utema amafaranga yawe. Ewe. Ubu televiziyo Je! nabonye mahanga. Cya Wabuze? gitanda iriya matora ndabijyana. Ariko ndagubaga muzima. Njye ntabwo nkora akazi k'ubusa rwose. Ndakubwiye ngo mba amafaranga, mba amafaranga, mbago amafaranga cyangwa njye twimenandura ndanise noneho nyimenanguyeho. Nziza ni wabata Urampindukiza. nziza ni wabata- Uramenesha. nziza ni wabata. Urahagurutsa, uranyuburura, uranyubika ibintu byose, pasiteri zose zo wankoresheje ngo ugende utambaye amafaranga, ugiye kugenda utagambaye gambe cyangwa ngo utsinde muri ugu muryango. Nzane wapasi. Sha, twebwe indaya ndago dukinaga, ndago wamva imbere. Gereka mpamagare Sha, wapasi. umva nakuragamba. Uzi kuririmba iringara? Badayowe. Uransebeje. Kuririmba iringara. Muri Imana ikoze ibitangaza ikaduhuriza mu ishuka hakiya muri mabuja najya gusenga. Ese aka nta mwana ufite ubu? Ntabwo uratera inda indangamirwa? Aza gutekinika rwose, tumaze kurya twaza kureba ukuntu wansamuza koko. Yakabijyamo neza ngiye dukora ubukwe. Mabuja, iyi niyo cano ngezeho rwose bagabura rwose, mabuja hakiya mungu muragabura. Abandi kugabura wapi? Mabuja rwose, abandi rwose Abandi nta hantu baranze. haba no kuri cano nagiye nyuraho zitandukanye, nta hantu nari narya sipesiyare nyinshi. Banza uryo tubwire ukuntu imeze. Uyu ni umureti pe. Iyo special se karinjye wayikoze yaka? Mabuja urapiga pe, uzi guteka hakiya mungu. Iyo special njye wayikoze pe, harimo sosiso, harimo ifiriti, amagi, ibitunguru, pavuro, ibintu Uzi nk'ibyo. ko ibiryo umuntu abiriye kabiri gatatu, ni ukuri ko Imana aba nabyibushye, naba nazanye amatuza rwose. Ese tukikorera ubukwe se? Mabuja buriya wanyemera se? Ntakwemera, nturi umugabo. Mabuja, ni ukuri ko Imana nakwigurira byeri. Ubona ntarenze indangamirwa? Rwose ntabwo ubyibushye cyane, ariko ibuno nabonye ari sawa rwose, uri muremure ariko nabonye ibuno rwose riri kuri nimero kate. Ese yaka ubundi ukunda umukobwa ukunda abakobwa bameze gute? Ah, ubwo si indangamirwa. Uretse gato ni mu kiganiro, ndi ku meza, ni mu kiganiro, bumbabarire gato rwose. Cyaka ntabwo ari indangamiro. Ntabwo ari indangamiro. Kagiye reka, ubundi akunda umukobwa umeze gute? Undi umukobwa ufite ikibuno nkawe gutya rwose, icyo kibuno ni sawa. Ni sawa. Ikibuno cyawe Ariko rwose, nanakurusha. ikibuno cyawe rwose kiri kuri nimero 4. Ikindi noneho uri muremure gusa, buriya mushuka twareshyara. Oya, hari ahantu barareshya yaka. Uyageye. Hariya umva ni imbere imbere. Ubu na Nzovu yahagera neza. Cyane. Eh? Nzovu nawe yahagera rwose. Ntabwo ariko rero nawe uri muremure, uri muremure, ariko ikintu Uzi ko nshobora kuba ngusumbaho akantu gato cyangwa ikintu nagukundiye ni ibuno. Ibuno ririmo neza pe. Ibuno ryo ni sawa. Yaka akunda umukobwa ufite ikibuno, ubwo umukobwa udafite nyashi akuna kitu. Pape. Nta kintu mwavugana. Nta kintu twavugana. Ni umukobwa uba unanutse, ariko ugasanga ibuno rwose riri kuri nimero 4 rwose, rimeze neza. Ateye neza. Usanga Imana yari muparitseho neza. Hari n'undi mukobwa ubona ufite ikibuno, usanga icyo kibuno ni kinini ariko kirajagaraye. Ntabwo ugasanga giteye nta neza. forme gifite, gitereye mu mugongo. Abakobwa nabo barahari. Ariko ariko uteye neza rwose. Muvuga ngo umukobwa ufite ikibuno ariko gikomeye, uze kuma basi ka poromosiyo nkoreho. Ukoreho. Numve niba aryoshye. Ni umukobwa ufite ikibuno kinini ariko gikomeye. Ubona utazi. Ukagira ngo undi, ugasanga afite amaguru ukaba se uyu mukobwa ni umudefanseri. Akina kuri kangahe? Akina muri Gasogi, akina muri Rayon, bikagucanga, akomeye kurusha Furabito. Yaka kareti isura amanota angahe? Ntabwo uzi guteka pe. Ndi guteka. Mhm. Ubwo rero nanjye birasaba ko uzantumira nkazi iwawe ukagira ibyo unyereka, kuko niba twafashe umwanzuro wo kubana. Mabuja, uzansure rwose, ngewe nkwereke ukuntu nteka akawunga. Sibyo? Yaka rero akabagiza ati mvuye mu kiganiro arabajyaniye shaka, uzi ko nari nzi ko wahagurutse ugiye kuntamika? Oya. Mbaba ni ukuri kw'Imana. Gutamike se? Nari nzi ko wahagurutse buri ugiye kuntamika, niyo mpamvu nahise nigize agatebe inyuma nkishyira mu myanya, kumbi yari ala. hari umukunzi wanjye. Yewe nyabitanga nkuyemo. Niba utanga ikintu umukundira, urabona ko ateye neza, arabyibushye ahantu hose, afite n'agakara keza ukunda k'umwimerere. Hasi ngaho nanjye nsakuza. Sakwe. Somo. Ibatwiriye. Iri hanze. Ngiriya. Ngaho dusengera. Data na Mwana na Roho na Mwana na Roho na Agaciro, Imana iteka, Imana iteka ryose, Imana iteka bacu bari, Imana twose, Imana wacu tuwarire tunaga Imana iteka, Imana wacu iteka, amen. Data, Data na Mwana icyubahiro, aruya, amen. Alo, ni muri BRD? Nje ndi Nsabi. Zimwe muguzaga abanyeshuri bigaga muri kaminuza. Nimuzaje muraja kubaguza, muje murahera i Butare, niho chéri wanje yigaga. Abantu usibye kwikanzwa n'ikiroro ukagira Imana. Baritazari yaje. Aha turashize noneho. Baritazari yageze ino, ubwo ngubwo saje ubwo. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Arabamara. Bigenze bite? Bite bigenze bite? Ntabwo mubonye nyamara yaje, nyamara iki ni icyorezo wirukanyizwa n'iki? Kandi mbonye nawe wirukanse bwa mbere. Sinjye kuza hirya kunyara uwo wari ugiye. Icyo kutarumbya kujya kunyara, reka kwirukanka. Mbonye wirukanse nawe mba nirukanka. Ako noneho yaba azengera. Genda nyine cyaze sha Smile, sinkubeshye n'upfu uzaba upfuye uri imbwa. Imbwa ni wowe. Kabwagura ibibwana bisa nkaho ucuritse. Ndacura mu bwonko wagicibwa. Gacika ikibuno n'ubundi n'ucyicaza uhora ubungera. Kabungera imenshi yose wambaye isuti ya mushiki wawe imindurize. Gahinduka icyatsi mu isura ushaka kwitukuza gusa nka Veronica. Uwo Veronica yarambwenge, iyo akubonye ahita yibuka ya ngurube yoroye iwe. Uzagenda korana nayo mwavamo ababesto beza. Reba hejuru yawe ikintu gihari, nta kidashoboka koko. Ya ngurube ya Veronica dore irebye mu kirere. Ifate ku zuru, isura yose se ko mbona ari umukara, ndamenya iryo ufashe badi.